ibyo mbaziho ni ibyo ngibyo bazaze kuri Rashid TV banyomoze. Itegeko rivuga ko iyo hari icyavuzwe cyakuvuzweho utemera uja kukivugururiza aho cyavugiwe. Karibu rero bavandimwe. Tom Ndahiro ndagushaka hano kuri Rashid TV, uzagaragara uvuge niba ibyo nakuvuze atari byo. Sadate Munyakazi, karibu kuri Rashid TV nawe Mukama Abase, muzagaragare n'ibyo nabavuze atari byo. Rushasha rero ikinyamakuru cyitwa Rushasha ni ikinyamakuru gishushe uyu munsi gikaze, kiba kivuga ngo cyo kimatanye na FPR inkotanyi mu gihugu. Nuko ni ikinyamakuru mbese utunza agatoki FPR uvuga uti hano wakoze nabi, kiza kiri kuvuza induru. Ariko mu nyemerere ikinyamakuru Rushasha nimero 63 cyo kuri Kanama 11/27 cyasohoye inkuru ivuga ngo amarembera y'ingoma ya FPR. Bavuga ngo FPR iri gufunga abajenerali n'abacuruzi bakomeye. Muri abo bajenerali harimo Frank Rusagara, harimo Karegeya Patrick, harimo n'abacuruzi bakomeye nka Sina Paul Rwigara, harimo Alfred Kalisa nyiri BCDI. Mukagira wenda ngo ndabesha, hariho ntago twabibitse. Twabasuhuje abareba Rashid TV, Shitiza Hakuzimana Abdul Rashid aho muri hose ku isi. Ndasuhuza abanyarwanda mwese aho muri, abari mu Rwanda, abari hanze y'u Rwanda ku mpamvu za leta z'akazi, n'abari hanze y'u Rwanda ku mpamvu z'umubabaro kubera ko bahunze leta iriho. Ndasuhuza abanyarwanda mwese abishimiye leta iriho n'abababajwe na leta iriho cyangwa n'ababihiwe na leta iriho. Ndasuhuza abanyarwanda mwese aho muri, inshuti z'u Rwanda, abarundi bumva ikinyarwanda, abazahirwa bumva ikinyarwanda, n'abo mu bihugu duturanye bumva ikinyarwanda. Ndasuhuza abantu bose bari ku isi, abafite uruhu rwirabura, abafite uruhu rwera, mwese abitwa abazungu n'abahinde n'abarabu, mwese ndabasuhuje. Imana ibaho amahoro n'umugisha. Ahangaha ni kuri Rashid TV. Nkuko namenyereye nkunze kubanza kwiragiza Imana kugira ngo ibyo tugiye gukora izabihe umugisha. Bityo Mana nyiri ububasha, nyiri ubushobozi, Imana waremye byose, ibyo tuzi n'ibyo tutazi, ibyo twavumbuye n'ibyo tuzavumbura, Mana waduteganyirije kuzaja mu ijuru, ndagusaba ko waduha kuryoherwa n'isi, ukaduha kuryoherwa n'ubuzima, ukaduha kuryoherwa n'ubuzima ariko mu buryo bugushimishije. Bityo Mana tugenera ibyiza watugeneye ko bidukwiriye, kuko ni wowe ufite ubwenge kurenza uko dutekereza, ni wowe uzi ibidukwiriye, ni wowe uzi ibyo dushoboye. Tugenera ibyiza bidushimisha hano mu buzima bwacu no mu buzima buzaza, ndetse no kandi bikagushimisha nawe mu bubasha bwawe. Bityo uyu munsi turi ku itariki uyu munsi turi ku wa gatandatu, tariki 20 na zingahera, turi mu kwezi kwa 10, ni mu cyumweru kuri 23 ku wa gatandatu mu kwezi kwa 10 23 2021. Ahangana ni kuri Rashid TV. Nzinduwe no kugira ngo nse naho ngaragaza abantu abaribo, kuko hari abantu bakomeje kugora ubwisanzure bw'itangazamakuru no gutanga ibitekerezo mu gihugu cyacu. Bakaba bamaze igihe mu by'ukuri bashira kuri Twitter amagambo urebye atubaka igihugu, amagambo atunga ubumwe bw'abantu, amagambo y'ubuheza nguni. Jewe Hakuzimana Rashid ngaragaza ibitekerezo uko bindimo, n'abagenzi banje bandi baba badushize kuri Twitter bakadutonde ku rutonde. Aho ngaho ndaje mbasobanura abaribo. Nababwiye ko jewe Hakuzimana Rashid ntazaja mvuga ikintu ntafitiye ikimenyetso, kandi jewe nzaje nibira mu musokoro w'ikintu kugira ngo ngaragaze cya kintu cyari cyo. Bityo ntumiye uwari wese muri abangiye kuvuga, kuko ngiye kubivugira kuri Rashid TV, azaze hano kuri Rashid TV amvuguruze. Ibintu byo guhora muri kuvuza induru ngo umuntu ne bamufunge, ngo umuntu ne bamwice, nuko mwebwe hari mwibwira ko abantu batabazi. Uyu munsi rero nkaba nahagurukiye kubasobanurira Tom Ndahiro jewe Rashid Muzinte. Uyu Sadat nawe wavuye muri Rayon Sport akaba yashushe, niba mu mupira byamunaniye yahagurutse hari nawe ngo aze yigaragaze mu itangazamakuru cyangwa muri politike. Uyu Sadat Munyakazi ni muntu ki? Nanone ndi bibasobanurire Mukama Abasi ni muntu ki? Ese ikinyamakuru Rushasha gishushe mu gukomeza kwifuza ko abantu bahitanwa na gereza cyangwa ribu bakayikoresha ikosa ni bantu ki? Bityo nihangane abariho aho muri hose ku isi mubona ibintu bahita batuyitinga iyo nasohoye inkuru, niyo naceceka ngacisha ifoto yanje yonyine, menya hari bahita bazamura kuri Twitter ngo bakavuga ibyo bavuga.
ntashaka gusubiramo kuko bavugaho ibintu bitari byiza. Tom Ndahiro rero akaba ari we muheraho. Nshuti yanje Tom Ndahiro, je nta mutima mubi ngufitiye, sinkuzi, sinzi n'ubuzima bwawe burundu, nzikuru umunyarwanda kandi nziko ukwiriye kugira uburenganzira mu gihugu, nibyo urisanzura. Iyo mvuze wumva mu mutwe wawe haruhutse, iyo mvuze wumva wenda mu bwonko bwawe hajemo amahoro, wenda biragushimisha. Niba ari byo bigushimisha komerezaho. Ariko Tom Ndahiro abantu batamuzi, Hakuzimana Rashid je muzi gute? Tom Ndahiro ngenzi ko ari umunyarwanda, akaba yarabaga muri Tanzania, niyo makuru mfite. Iyo uri umunyepolitike, naravuze ngo ko politike bifitanye imwe amajambo abiri, ariko igicumbi cyaryo ni poli bivuga ubwinshi, pluriel cyangwa se plusieurs. Ubwo poli, iyo uri umunyepolitike ureba utuntu twinshi icyarimwe. Nabigereranya nk'abantu biga normal, abantu biga section normal primaire, biga utuntu twinshi icyarimwe kugira ngo bazashobore kurera abana. No muri politike rero uba witeguye kumenya utuntu twinshi icyarimwe. Burya umuntu akwigaragajeho uramworohera, ariko nyuma y'igihe ukagaragaza ninde uyu muntu, ukomeza kwigaragaza uko bidakwiye. Tom Ndahiro rero yabaga muri Tanzania. Muri Tanzania yarashinzwe akazi kubyerekeranye n'ubuhinzi, nibyo byari bimutunze, nibwo buzima yabayemo. Tom Ndahiro Paul muri buriya buzima wabayemo, kuko n'ubuzima bw'ubuhunzi ntabwo buba buryoshye. Ariko niba uri umunyarwanda ushaka kwera imbuto, menya ko n'abandi bari mu buhunzi nabo barimo barababara. Twebwe abayisilamu impamvu tuje mu gisibo tukamara iminsi 30 tutarya ku manywa, ni ukugira ngo iyo nzara ije turya, bityo tuzirikane ko umuntu naza kudusura ashonje tuzamugaburira. Ko wabaye mu buhunzi ni ukubera iki? Uryohewe no kumva ko abahunze nabo batataha. Uraje umbwira uti turabazana nibyo, ariko ndaje kuganiraho gatoya. Tom Ndahiro ninde? Tom Ndahiro yazanywe muri FPR na Professor Maronga. Professor Maronga ndagusuhuje ahantu wibereye, uri umusaza nubaha, nubwo rimwe na rimwe ibyo hari ibyo uvuga ntemera. Ariko Professor Maronga niwe wamuzanye muri FPR mu 1993, amunyuza imuvumba aho FPR yari yafashe, atangira training zo kugira ngo atozwe nyine kuba umunyamuryango. Ubwo rero uwitwa Sam Nkusi wakoraga kuri radio Muhabura yamuhaye hakazi. Tom Ndahiro karamunanira kuko ikinyarwanda cye cyari gike, ndetse narashaka no kukigaragaza kuko ni umuntu ukunda kwihishahisha. Ndimo ndabwira abantu Tom Ndahiro wumve ko nkuzi mutuntu runaka, bityo ndimo ndabwira abantu ngo bamenye Tom Ndahiro ukunda kubangamira abantu bagaragaye ninde. Tom Ndahiro rero kuri radio Muhabura baramwirukanye nyine kubera ko radio Muhabura natanzeho ibitekerezo muri bizahagana za 1993. Ariko Tom Ndahiro radio Muhabura byaramunaniye. Gusa nyine nk'umuntu wari wahuguwe muri FPR yanyuzwe muri training, uwitwa Major Rutayisire Wilson Shabani yamuhaye akazi kuri Orenforo, aja gukora ku kinyamakuru Imvaho. Tom Ndahiro akora ku kinyamakuru Imvaho, ndetse akoranaho na Ingabire Immaculée, uyu nguyu uyoboye Transparency Rwanda. Tom Ndahiro mu kugera muri icyo kinyamakuru kubera ubuheza bw'undi bwawe, Tom Ndahiro ntabwo woroheye abanyamakuru bari hariya muri Orenforo, bahoze muri leta ya kera, kandi ntabwo abantu bose bahoze muri leta ya MRND bose ntabwo bari babi. Keretse niyo utekereza ko abantu bariho mbere yuko FPR ifata igihugu bose ugomba kubasiba, noneho ugasigarana n'abashasha baje, icyo gihe waba urenze umujenosideri. Hanyuma akora mu kinyamakuru Imvaho. Ikinyamakuru Imvaho akaba yaragikozemo, akunda guha Pierre Celestin Rwigema ijambo no kumuhakwaho, kuko no umuntu ukunda guhakwa, sinzi niba agira inzara y'ibiryo cyangwa niba ari inzara y'amafaranga. Kugeza ubwo Pierre Celestin Rwigema yamuhaye Nissan Patrol y'umweru yo kujugendamo Tom Ndahiro. Yayiguhaye gute? Wenda yaragukunze arayiguha, wenda ni ruswa kugira ngo ukomeze umwandike mu kinyamakuru Imvaho cyangwa ushigikire kumwandika. Waje kubyigana rero uvanaho wari uyoboye ikinyamakuru Imvaho usa naho ukiyoboye, ariko nyuma yaho wowe na Ingabire Immaculée mukekwaho ruswa mu gutara inkuru, barabirukana. Uzaza hano kuri Rashid TV usobanura ukuntu wavuye muri Orenforo, nuko wavuye mu Imvaho uragenda.
hanyuma Kayumba Nyamwasa agerageza kukubungabunga kandi byari byo kuko ntago wari ukwiriye kuba umushomeri n'ubu sinkwifuriza ubushomeri, arakubungabunga bakujana muri komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge kubw'ubuheza nguni bwawe bwo kumva ko ubwoko bwawe ari bwo hari buzima kandi sibyo, cyangwa ibyo nta n'uwa uba yabigutumye, ariko wageze muri komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge birakunanira uva muri komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge gutyo akazi kaba karahagaze, bitangiye kukunanira nibwo yatangiye gusa naho yigize umushakashatsi, biza kugira ubwo utanga amakuru aho yatanga ndahazi ntago byose ndi bivuge, ariko ikintu gitangaje kiri mu gutere wowe isoni Tom Ndahiro kiri gutuma n'abantu bagiye gukora iki kiganiro basobanukirwa uwariwe, nuko muri uyu mwaka mu kwezi kwa gatanu 2021 uri kuri radio na televiziyo y'u Rwanda mu kiganiro cyari kiyobowe na Cleophas Barore, wowe waratinyitse uravuga ngo umusaza witwa Runyinya barabwiriza ni umudokiteri yari umujyanama wa Habyarimana ku bwa leta ya kera. Kuri icyo kiganiro wowe Tom Ndahiro uravuga ngo abanyabwenge ngo bari abanyabwenge nibo baba genocide ngo nka Runyinya ngo dogiteri Runyinya barabwiriza ngo ufunzwe ngo katiye burundu muri Gacaca. Ntiwagira isoni, ngira ngo icyo kiganiro Cleophas Barore yavuze ko kizasubirwamo kuko Runyinya barabwiriza n'uyu munsi ariwe yari umuntu inkiko zose yazinyuzemo ariwe, ariko kubera ko muri wowe urwaye indwara y'ubwoko no kumva ko abantu batameze nkawe hari bagomba guhora bafunzwe, warose ko Runyinya barabwiriza ari muri gereza, ubivuga kuri televiziyo y'u Rwanda igitangaza makuru kica ku isi yose, kandi uwo muntu arahagaragara nta n'icyaha ashinjwa. Sinzi rero Tom Ndahiro ni igiki. Nanone wibuka ko muri 2015 inama nkuru y'itangaza makuru yigeze kukwirukana wayijemo gushaka gutorwa. Icyo gihe inama nkuru y'itangaza makuru yari irimo kwibuka ku gihe cya jenoside yakorewe abatutsi hari 2015, bagusohora nabi ugenda uvuga ngo barango naba Parimehutu. Wowe uzi ko ibyo uri kurotagurika uri kuvuga abantu batabibika mu mutwe ariko urazwi. Tom Ndahiro rero uri igiki ku buryo wowe umva ko ubwoko bwawe ari bwo bushobora kubaho ubundi ntibubeho? Navuga ikintu gatwitinga hariya ngo niyo nagaragara gusa ukaje ukamfatanya na Ingabire, ukamfatanya n'Ishema TV, ukamfatanya n'Umurabyo TV wanyesi, ukamfatanya na Primo TV, kuri wowe ninde muzima? Kuri wowe Tom Ndahiro ngwino hano kuri Rashid TV uvuga uti ibintu bavuze ntago ari byo, abantu bazima naba uragira ngo igihugu kizabeho gute? Kutazagishira mu ikofi yawe, kutazagishira mu mufuka wawe. Tom Ndahiro rero muri dukeya nari ngambiriye kubabwira aho nutwo, singiye kuvuga uburyo yinjiye urugo rw'abandi bakamwirukana abana bakavuza induru, singiye kuvuga ko n'uyu munsi aho uja guhakirirwa gushaka amafaranga, ubu ngubu bavanyeho farge, wenda bazaguha akazi komeze witwa umushakashatsi, ariko nje sinkwifuza aho ubushomeri, ndifuza kuba umuntu uri aho w'umugabo ubona ibyo kurya bikagutunga, wisanzura mu gutanga ibitekerezo, ariko reka komeza kuntera. Wowe iyo uri munyanduza kuri Twitter ubumeze nkuko wafata ibinongo ukaja kubisenyesha beto. Rashid ntago nje ngira ubwoba, ntago nzagutinya n'inte. Uyu musore yinjiye inkotanyi no umusirikare, yabaye umusirikare muri FPR mu 1994, yari akiri mutoya, baramufata bamushira muri Kadogo School, nigeze kubivugaho, abivamo aje kwiga muri Yeso, ava muri Yeso bamushinga kuyobora Bank Populaire ya Kinazi. Nyine ngo yari avuye muri Yeso aje muri secondaire ariga, birangije kuyobora Bank Populaire ya Kinazi. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika Kagame Paul ubwo yasuraga akarere ka nukuvuga haza ari commune Ntongwe, uko ba Perezida wa Repubulika muri 2008 akarere ka Kinazi yagasuraga, abaturage bamusabye inka, baramubwira bati nyakubahwa Perezida wa Repubulika natwe dushaka inka nk'abandi banyarwanda. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika ntako batagize, arababwira ati leta izabishurira 1/2, namwe mwishurire 1/2, hanyuma na Perezida wa Repubulika ndavuze ngo mugende muri Bank Populaire babahe inguzanyo namwe mugiringa. Ubwo rero uyu nguyu Munyakazi Sadat wayoboraga Bank Populaire ya Kinazi, aho kugira ngo abahinguzanyo wewe yaragiye afata amafaranga yagurina aja mu gishwati agurina araza arazibaha. Urukumva ko iyo nzira ntago ari Nyakubahwa Perezida wa Repubulika yari yavuze ko ikorwamo, yari yavuze ngo abaturage babaha amafaranga bigurira inka, we rero aje kuzibagurira mu gishwati, agira umwaka rero nyinshi muri izo nka zirapfa.
zipfuye nyine kiba kibaye ikibazo. Abaturage bazazishura gute kandi ziri gupfa? None bari no kuzishura ku gahato inzira nyakubahwa perezida wa Repubulika yavuzemo. Jewe nongere mbisubiremo, perezida wa Repubulika Paul Kagame je mu by'ukuri naharaniye ko ataha. Aya magambo mu by'ukuri n'ibikorwa byagiye bimugaragaraho ntashigikiye pe. Nawe munsi nagize amahirwe yo kumugera imbere rwose nzabikubwira nyakubahwa perezida wa Repubulika ko hari ibikorwa nje nkaka Kuzimana Rashid ntashigikiye, ariko baragutobera. Uyu nguyu Sadat Munyakazi aho mariye kuvuga uti leta izishura kimwe cya kabiri namwe abaturage muzishura kimwe cya kabiri hanyuma babaguhenguzanya namwe mugura inka. Sadat uyu Munyakazi yagiye kuzigura muri Gishwati azigejeje mu baturage nyine zirapfa kuko zizari inka wari wagenye, zizari n'inka abaturage bihitiyemo, niwe wagiye kuzibahitiramo, biza kuvukamo ikibazo ko abaturage bananiwe kwishura, ndetse baragenda barega mu rukiko rwisumbuye rwa Muhanga. Urukiko rwisumbuye rwa Muhanga ruraburanisha ikirego rusanga Sadat yarakoze amakosa bamukatira imyaka 6. Muri iyo myaka 6 uretse ko habayeho kujurira kandi ndashima uburyo wenda byagenze kuko batamufunze nibwo butabera nkurikirana. Iyo ujuriye ku rubanza bakatiwe ugomeza kuguma uko waruri. Nyine Sadat Munyakazi yagomeje kuguma uko yarari ntibamufunga, ariko hagati aho yari yafashwe kuko yamaze iminsi 29 muri polisi ya Muhanga. Sasho polisi ya Muhanga yamaze iminsi 29. Sadat rero akaba yibira ko tutamuzi, ubu yashusha ari kuza muri politiki, arabona haryoshye hari kubera ko no muri sport ndaze ngaragaza ukuntu yagiyemo n'ukuntu yavuyemo, arashaka kwinjira muri politiki ku gahato nabi akagendera ku izina rya Hakuzimana Rashid. Byukuri ndakwiyamye Sadat, ndaje mvuga ibyawe nawe wavuze ibyanje, ariko nje nta nubwo nzi. Ubwo rero Sadat urukiko rwisumbuye rwa Muhanga rwamukatiye gufungwa imyaka 6 gusa arajurira, ariko akingirwa ikibaba n'uwari umukuru wa za banke populaire mu gihugu ariwe muri hangana kuko ndi kubisoma, ariwe ndaza kumuvuga nimugeraho, ariko uwari ukuriye banke populaire mu gihugu yaje kumukingira ikibaba, ntiyafungwa ntiyanakurikiranwa, birangira nawe bamuvanyeho kubera kuziriye dosiye. Mwumva ko umuntu agiye muri populaire akabizambya, noneho akaba agiye kuzambya no muri populaire yo rwego rwo hejuru, uwo muntu bamuvanyeho. Sadat abahungaho n'ashakisha izindi nzira yanyuramo, nibwo rero yaje muri Farije cyangwa se muri ARG, yinjira mu muryango w'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi, ariko mu mwaka wa 2015 ari mu kigo cy'ababikira cy'abajesuite hano Nyamirambo. Kubera imyitwarire mibi yawe Sadat Munyakazi, abarokotse jenoside yakorewe abatutsi bo muri Rwezamenyo n'ubu barahari. Ntutekereze ko jewe Nyamirambo nyimazemo igihe, kandi inshuro nyinshi mba mfite n'inshuti zanje, birimo abo nahishe, birimo inshuti zanje twabanye baraza bakambwira amakuru. N'ubu kuba wagiye kuntwitinga hejuru, umwe muri bo waje kumbwira ati twaramwamaganye muri Rwezamenyo, uvamo muri Rwezamenyo muri iyo nama yari yateranye 2015 y'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi, bagusohoye nabi. Urangije si kubera ibyo byose witwaza ngo wabaye Kadogo, ngo wabaye umusirikare winjiye FPR, sinzi n'abandi bantu impamvu bakomeza kubahinzira kandi muri kwitwara nabi. Wowe uragenda ukora inzira zose mpaka ugaragara mu nteko y'urubyiruko y'umujyi wa Kigali, ubamo, ariko muri uwo mwaka nabwo igihe wari umazemo inteko y'urubyiruko mu mujyi wa Kigali baragusohoye barakwirukana. Niba ndi kukubeshera uzaza hano kuri Rashid TV usobanure wowe Sadat Munyakazi ibyo ndi kukuvugaho ntago ari ukuri, hanyuma nanje nzakuzanira abagabo bo kubigushinja. Tureke ibintu byo guhora turuko ngo mwatabaje ngo urugwiro nta se ni mufite, ngo urugwiro ngo ribu wagira ngo nimwebwe mureba kurusha nyakubahwa perezida wa Repubulika, wagira ngo nimwebwe mureba kurusha ribu. Mbese wigize simbizi, ntago ngiye kubivuga ko nje ntago nzi gushira isoni, ariko mvuze uko mbabona mwasanga namwe mugaragara nabi. Mwebwe mureba cyane kuruta mu rugwiro. Tom Ndahiro yatwitinze ngo baratabaza urugwiro, ngo baratabaza sinzi Minijise, ngo baratabaza ngo Rashid. Ubuse igihugu kiyobowe hondi, wagira ngo aho nta mudugudu hari, nta gitifu hari, nta meya uhari. Ibyo byose ni gusuzugura inzego mwebwe musobanuka bari bo. Ariko Anwar Sadat nani Anwar Munyakazi ukuntu winjiye muri Rayon Sport, ariko ntaragera ku kuntu winjiye muri Rayon Sport.
mbwire n'abasilamu kuko witwa ngo umusilamu Sadati ni umusilamu, mbwire n'abasilamu ko abariho aho muri hose kwisingira ngo uzabibona muri comment, wagiye ku musigiti w'Amajengo uravuga ngo nibaguha amafaranga uzagenda ubakira umunara muremure, amafaranga barayaguha ntibayariyuka yamara, uriya munara uriho wavuga ko hari igiceri mu bo baguhaye washizeho. Abasilamu barumiwe nyine kubera ko wigize icituzi ngurunkotanyi nguri iki, nyine abantu bose barakureba bakumirwa. Ariko je Hakuzimana Rashid nigeze kuvuga ngo muri 2004 turi gushinga ikinyamakuru Isimbi cy'umugabo witwa Nduwayo Emmanuel, yari umudamu uyu munsi yitabye Imana. Muri ikinyamakuru Isimbi iki tubona kuri YouTube channel kishobora kuba gifite imizi ku Isimbi yakoreraga ku rupapuro nkuko muri kubona rushasha hano. Iyo icyo kinyamakuru Isimbi nagize uruhare rwo kugishinga, jewe witwa Nduwayo Emmanuel yari umudemobe. Rero kuri numero ya mbere naravuze ngo kuntera igikeri, nani ngo kuntera ubwoba niho gushira igikeri mu mazi. Wowe Sadati wowe uzaza umbwire uti ndaje dukoresha ubwenge, hanyuma ni gute utangaza ibi bitekerezo. Ariko niba nashize igitekerezo ahagaragara, reka kuja kukigira iturufu yo kuja kuvugira kuri cya kinyamakuru horaho. Ntabwo je nzagutinya, nta nuwo natinya. Menya kuba Perezida wa Repubulika namutinya namukoreye ikosa. Uyu munsi ndamwisanzuraho kuko mubona nkaho nje ndi inshuti ye, sinshaka ko abantu mukomeza kumutobera. Ariko amafaranga yo ku musigiti w'Amajengo ntayo wariye. Abasilamu bazaye kwishuze, tuzashaka umuntu akurege. Urubanza waburanye n'abaturage bahariya kuri ziriya nka rwajuriwe mu mwaka w'ibihumbi 2000 ngira ngo n'umunani hari, kuva rwaje na 13 kuva rwajurirwa kugeza uyu munsi kuki rutaraburana. Mwigize abantu b'ibidahangarwa, mwigize ibyituzi, leta yarabatinya wagira ngo nimwe muyiyoboye. Ariko umunsi wanyu uzagera, nzi ko igihe kizagera. Ariko ugira guca rero wowe Sadati uba winjiye muri Rayon Sport. Winjiye mute muri Rayon Sport? Waraje nagura bizambye, yego iyo manda zibaye abaho gusimburana. Winjira muri Rayon Sport 2015, uba perezida wa Rayon Sport 2019. Ukimara kugera muri Rayon Sport rero yahuye n'ikibazo. Munyakazi Sadati nyine yayijemo, hari byiza yakoze, ariko ni kwa kunda abantu basigara bateguye imishinga, ukavaho ari imishinga bateguye indakazaje kuyuzuza. Bivuga ngo ntabwo ari waje guhimba Rayon Sport cyangwa kuyikorera imishinga, ahubwo yasize Muvunyi Paul yarayiteguye kuko yararangije manda ye hari, cyangwa hari uburyo basimburanye uko byakose yaraje kuyobora Rayon Sport agira ibyo akora byiza. Ariko ndagira ngo mwibutse we Munyakazi Sadati, hari ibyo wibwira ko tutazi ariko tuba turi mu bintu byinshi, habagiye tuba turi abafana. Wibuke ko uri ku Cyasemakamba wateranyije inama, wavuze ngo muri Rayon Sport ngo urugukeka ko cyangwa ngo urabona ko cyangwa ngo uziko harimo abantu bakurwanya ari abarokotse jenoside yakorewe abatutsi, ngo abo bantu nabacika cumu, ngiryo shamba ngo uzaritema ngo nurangiza uritwike. Ngira ngo uribuka ko icyo gihe warezwe muri RIB, uwitwa Higira arakurega mu bugenzacyaha. Noneho ubugenzacyaha ku mikorere yabwo myiza, kuko ntago RIB ntabwo ikora ibintu bibi gusa, nubwo tuba tubabajwe nuko hari ugenda ntagaruke. Ariko mvayo naravuze ngo igihugu kiritsamuye, kandi RIB aho ngaho yitwaye neza, iravuga iti mugende mwiyunge. Hanyuma Muvunyi Paul arabunga, ikibazo kirangirira aho ngaho. Ariko uruka kayo magambo wayavuze, nubwo wababitse inzika uza kumwirukana n'uwitwa Gacinya Charles Denis, n'uwitwa Rutagambwa, n'uwitwa Martin, n'uwitwa Twagirayezu Tade, kandi bose abo ngabo nidusubize inyuma tukabareba turasanga ari abarokotse jenoside yakorewe abatutsi. Hanyuma nyuma yaho uribuka ko hajeho mu bibazo muri Rayon Sport umufana ukomeye witwa Kabayiza Zaki, ubu atuye Nyarufunzo werekera Butamwa cyangwa Mageragere, aza kuvuga amagambo ko ari wowe kibazo muri Rayon Sport, kandi ko wigaragaza kuri umukika cumu. Nyamara n'amagambo yavuze, kandi mu by'ukuri ngo so Munyakazi Haruna afungiwe Gacaca yaramukatiye gufungwa burundu. Hakavuga ko uwo Munyakazi Haruna ngo yahunze ari muri Uganda, ndetse wowe ukavuga ko uri mwene nk'uko bivuga. Havugwa ko ngo na magambo banahawe n'abakuzi neza, je ayo narinzi kuri Munyakazi Sadati yarayo. Ariko izindi nshuti zikuzi zakwegereye zavuze ko hakekwa ko wowe uri mwene Nyamwasa, kandi umunyamwasa ngo ni uko uvuga ko ari we papa wawe,
ariko uyu Nyamwasa akaba ari musaza wa mama wawe. Ibintu ngibi ubutumye nza kubivuga wakwitwaye neza. Uri amafaranga yo muri Banki Populaire n'inka za nyakubahwa Perezida wa Repubulika yahaye abaturage bize mu Rwaserera, urukiko ntirurarangiza kukuburanisha, uragurutse ugiye muri Rayon Sport, uvuye muri Rayon Sport ugiye kuguhangana na Rashid, kutazanshobora. Rashid n'intera hamwe zarananiwe, Rashid n'abashatse kunyica b'inkotanyi nabo byarananiwe, mbana n'inkotanyi nziza nzima, wabaye inkotanyi nziza tukabana mu mahoro. Uraja kuntwitinga hariya urgutabaza muri hehe muri ribu, wowe wagiye muri ribu bakaba bagushizemo kumva. None ibingibi ntago byubaka. Ariko uribuka ko Kabayizaza kibagiye kumurega muri ribu ya Nyarugenge kuri Lagarete, nabo wamushizemo ikintu ngo ari kukuvuga, ari kugutuka, ari kukuvuga nabi akushiraho iby'ubwoko. Ribu ya Lagarete ibitesha agaciro. Ibyo ngibyo byose babibwira ko abantu batabizi cyangwa batabikurikirana. Ariko mu byakuri muvandimwe Sadati, garuka ku Busilamu, garuke no ku Bunyarwanda, twubaka igihugu. Niba navuze ngo n'abahutu bakwiriye kwibuka, buriya wowe niba uri umusilamu koko ukwiriye kwibaza, ese ari nje napfushije umuntu kuva muri 94 5 6 7 nkaba nafite uburenganzira bwo kumukorera ikiriyo, byaba bimereye gute? Reka kubona ko abahutu bose ari abajenosideri. Hari abahutu nyine twabuze abantu bacu mu buryo bw'amanzaganya, hari n'abantu b'ubwoko buvanze twabuze abantu bacu mu buryo bw'amanzaganya. Kugeza uyu munsi nta murongo wagiyeho. Niba Hakuzimana Rashid navuze nti ubwoko bwose nibwibuke kugira ngo iki gihugu cyacu tukigangahure. Wowe warukwiriye kuza kuri Rashid TV nabivugiyeho ukavuga uti Rashid ibintu wavuze ntabwo mbyemera kubera izi mpamvu, hanyuma numva niba impamvu zawe zifite agaciro tukareba ko twabikosora, wenda ukangira inama, kuko umuntu agirwa n'undi. N'Imana ntago yaremye umuntu umwe, yamuremeye umugore kugira ngo buzuzanye. Ariko reka ibintu byo kuja kuzenguruka igihugu cyose ngo urashaka kwigira igitangaza. Nta gitangaza urimo, kubera ko wowe ntabwo ushobora gukunda FPR no gukorera FPR kuruta Tom Byabagamba. Tom Byabagamba yabaye escort wa Perezida wa Repubulika, ariko uyu munsi niba hari ibyo atumvikanyeho nawe urabona ko hari ikibazo. Ese urumva ko uzaba inkotanyi ruta Nyamwasa? Ibyo rero reka tubyihorere. Ndagira ngo uribuka ko neza ko nibutse n'abanyarwanda ko mu mwaka wa 2020 wowe wanze ko Rayon Sport ija mu marushanwa ku gikombe cy'intwari kiba ku itariki ya mbere ngira ngo z'ukwezi kwa kabiri. Bamwe baravuga bati bo ubwo Rashid yagiye kuvugira wenda FPR yagiye kuba inkotanyi cyangwa ubwo yagiye usegurana na Munyakazi ari kumukurura, ariko Rashid ni Rashid, ni umunyarwanda. Nta ibyo bindi byo kunshira ngo ndi muri FPR cyangwa ndi muri barwanya leta cyangwa nje hano mpari kugira ngo mbe kore mbe mastike yo kugira ngo ikibazo cyakomeje kuba hagati y'abahutu n'abatutsi kirangire. Kuko niba utekereza ko kuba wavuga ko ikibazo cyahozeho byaba ari ukwibesha, usubire mu mateka na n'uyu munsi kirahari. Kubera ko Pierre Damien ni premier ministre, wanga wemera ugomba ko twe turabyemera, yabaye premier ministre ariko avuye muri gereza avuga ibiki? Avuga ko no muri gereza ari mingenga bitekerezo ya genocide, kandi abo yavuze ntabwo ngiye kubisubira muri ikiganiro. Hanyuma wenda ndagira ngo nkwihorere, niba uri umunyarwanda ushaka ko tubana mu mahoro, ntabwo nigeze kuvuga mu kiganiro kimwe ko umuhanga ahuza amazi n'ifu bikavamo capati, bikavamo ubugari, bikavamo irindazi. Ni ubuhanga aba yakoresheje. Ariko amazi na capati birazirana, nako amazi n'ifu birazirana. Uramutse ucuruza ifu umuntu akamenamo amazi abaguhombeje, uramutse ucuruza amazi umuntu akamenamo ifu biba biguhombeje. Ariko umuhanga araza akabihuza, tukarya capati ryoshe kandi tuyigura twirukanka. Ibyo ngibyo nje niho umurongo mpagazeho. Rashid ndifuza ko ibibazo biri mu banyarwanda birangira, kandi ntago bizarangira tudakanze ikibyimba, kuko ikibyimba kirahari. None uyu munsi niba komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge yavugaga ngo ubumwe n'ubwiyunge ngo bugeze aha naha, nubwo ntabyemera, leta ikaba yaravuze iti reka dushireho ministeri ishinzwe ibyo bintu, nuko ikibazo nyine kigihari. Kuba kigihari rero Hakuzimana Rashid ndahagaragara ngo n'inyomozi, ariko ureke kuja kuvuza induru ngo ribu nimfate. Wowe ureba kuki usuzugura ribu, kuki usuzugura presidence, kuki usuzugura inzego zindi zirebera igihugu? Ni wowe gihugu. Ubwo rero nkuko nari nabibasezeranyije, Mukama Abbas yo ni muntu ki? Uyu mugabo twashinganye PDI, Mukama Abbas urabizi, waranabyemeye. Muri 1992 nibwo twari turi guhangayika turi gushiraho PDI, ngira ngo urabizi. Ariko
igihugu kimaze gufatwa na FPR, ubutegetsi bwa Habyarimana buvuyeho, haje ubutegetsi bukuriwe na FPR muri 1995. Uzi neza ko akazi kara ikibazo, hanyuma nk'umuntu waharaniye ko inkotanyi zitaha, FPR itaha, uzi ko baguhaye akazi muri APR FC ko kuba ushinzwe imyenda, yani wari ushinzwe kumesera imyenda APR FC. Uribuka neza ko havutsemo ikibazo, baragucakiye baragufunga kubera ko imyenda yabuze. Ndakubeshera, uzaza hano kuri Rashid TV wamazemo icyumweru, uza kuvanwamo na Roza Kabuye ari kumwe na ibi byose. Mwibwira ko hari umuntu abatabizi, nuko umuntu aba yicecekeye. Je naravuze nti hari amabanga y'igihugu tubitse kugira ngo igihugu tukibungabunga, ariko iyo mwagiye hari kuvuga ngo Rashid ni bamuca umutwe, ni bamufunge, nyine bituma nza kugaragaza wowe urinde. Imyenda imaze kubura, komanda wa brigade ya Nyamirambo uzi ko yagucakiye baragufunga, ujamo. Afande Roza Kabuye ari kumwe na Frank Rusagara wakoraga muri Minadef, ari kumwe na Majoro Bushanda wakoraga muri Etat Major muri G2 muri G1, nibo baje barabwira uwo mu komanda wa brigade ya Nyamirambo bati muntu murekure, hanyuma uvamo. Wari umazemo ukwezi, nta nubwo ari icyumweru, wamazemo ukwezi. Ndabesha, uzaza hano kuri Rashid TV wumvise byose se ko buryo nyifunyira ngiye kuja harenzaho. Ariko ibyo byararangiye, bagusubiza muri APR. Nyine ibintu byo koroherana mu gihugu, ndashima uburyo FPR yagiye ibikora. Usubira muri APR, uragenda utuzanira umutoza witwa Ribakare w'umurundi Baudouin, aza gutoza APR. Ariko yibuka neza ko agucagura mu makipe abakinnyi bazaje gukinira Amavubi, mu gihe Amavubi yari sasohotse muri CHAN, ngira ngo hari mu mwaka w'ibihumbi 2000. Hari igihe Amavubi yasohotse muri CHAN yabereye muri Tunisia. Ariko noneho wibuke neza ko hari umukinnyi waducitse witwaga niba ari Ntare, ngiye ndibuka, yaducikiye mu Bufaransa kuko bavuye hano mu Rwanda baje kusa n'abakoze lokale mu Bufaransa bazaza gukina muri Tunisia. Uwo mukinnyi araducika, waraje araceceka. Hakuzimana Rashid uyu munsi uri kuvuga ngo ndi umupawa. Turi muri Nyabitare, ikusanya muri makuru byo muri 2004 twabaga twicaye hamwe kuri Esikafe. Kuki utamvuze niba utari umugambanyi w'igihugu? Azisani kugiye kubivuga ngo Hakuzimana Rashid ni umupawa, ni intera hamwe. Kuki utabivuze icyo gihe ko twabaga turi mu ikusanya makuru turi hamwe na Kavutse Leonard wa MD n'abandi bayoboke bari mu gihugu? Izi saha imbere ya Mabengeza Betty, imbere ya Musefano Joyce, imbere ya Ndaba na Theobald wari ushinzwe umutekano, kutavuze uti Rashid ni umupawa. Izi saha uri kuza nabyita ubujajwa mwene ibyo ngibyo, ntabwo uri umugambanyi. Wariye ashoboka, ariko ukareka gukomeza kuba umugambanyi w'igihugu. Mukama basi rero ndagira ngo mubaze, uzaze kuri Rashid TV ko uja gusenya MDR. Wowe waravuze ngo PDI ugira ibyo mvugaho abantu bareba ikiganiro wakoze, ariko intambara ikirangira ntago wavuye muri PDI ukaja muri FPR. Wava muri FPR ugakorana na ba Dr Marara Christian na ba Safari Stanley, muka gusenya MDR. Nje ndabyemera kuko yari rimwe matiku pe, ndabyemera. Ariko barakuyambaje muri FPR abo ba Marara Christian, ba Safari Stanley n'abandi, nyine mukora itsinda rinini. Ariko ibyo byose urukumva ni nkaho nubwo wari wagiyemo mbyemera, kuko MDR yari yasanu ugiye kudusubiza mu mwanda w'amatiku n'inzangano nk'ibi muri kuzana. Ariko wumve ko muri PDI wari wavuyemo uza muri FPR nayo uvamo hari uza kugaruka muri PDI, ari uko ibaye pour la démocratie idéale. Nta kibazo aho ngaho. Ariko nkwibariza, Mukama basi uzadusobanure kuri Rashid TV. Na 75,000 by'amadolari akubarwaho ko yaba yaragishe mu kubaka ibitaro by'Ibugarama iwanyu nayo. Ese ko muri Islamu wowe uri umusilamu, nubwo uri umunyepolitiki ariko uri umusilamu, mu kuba banke Al Halal y'abasilamu yarasenyutse, niba ntabwo wagize wamaze iki kugira ngo iriya banke Al Halal y'abasilamu ikomeze ibeho? Ese abanyamakuru bakoraga kuri Voice of Africa birukanwe mu buryo bw'amanzaganya, wakoze iki niba nta ruhare wabigizemo? Wakoze iki kugira ngo aba bantu nibura administration muri Voice of Africa y'abasilamu, radio y'abasilamu
igira umurongo muzima. Waba warakoze iki muri Amuru igihe abasilamu baje gakurasanira ku marimbi? Ni uruhe ruhare wagize kugira ngo abasilamu biyunge? Kuje ndi guhaguruka ngo nunga abanyarwanda muri rusange abasilamu sariramo, wagize ruhare ki kugira ngo biyunge mpaka ibintu byagiye bibamo kurigisa ikibanza umusigiti uri mu mujyi wa Kigali wubatsemo? Ntabwo kiri mu ngwate, ntabwo kiri mu ngwate muri banke ku bifaranga byinshi. Mufti Habimana Saleh yafashe bitazwi, none uyu munsi hakaba harabaye kugira ngo insengero zose zaravuguruye, zubaka insengero ngari. Uriya musigiti uzavugururirwa hehe ko kiriya kibanza kiri mu ngwate? Ntabwo kiri mu ngwate. Uzaze kuri Rashid TV ubisobanure. Ndabizi uzavuga ngo ntabwo ndi umuyobozi wa Amuru, ariko niba uri umunyepolitike ubajwe n'ibibazo abanyarwanda bafite n'abasilamu barimo, wakagombye kuba ufite amakuru. Hanyuma rero ukaza ngo Rashid si umunyepolitike. Hanyuma waba waragize ruhare ki kugira ngo uhagarike amakimbirane yabaye hagati y'abasilamu? Nta ruhare wagize mu ihirikwa rya Mufti Gahutu Abdul Karim? Ntabwo. Niba ntabwo wagize kamaro ki kugira ngo Mufti Abdul Karim ye kuhungetwa mu gihe yari ari ku buyobozi? Mwe kuzaja mu shaka guteza abantu bwaserera. Kuri ibi ngibi rero kuri Mukama Abbas nje nagusaba nawe muvandimwe Sadati mworohe. Ntabwo igihugu ari icy'abantu bamwe, nta nubwo ari mwebwe murebera igihugu kurusha abandi. Igihugu kirubatse kuva kuri nyakubahwa perezida wa repubulika kugera kuri mudugudu, kandi ba mu mudugudu uzwi, umudugudu w'ingenzi Kagari ka Kivugiza karayobowe. Ibyo rero muri gutwitinga hejuru ngo nibamfate ngo bamfunge, ngaragaje abo muri bo nihangane. Jewe Hakuzimana Rashid ndi kwisanzura mu gihugu nk'umunyepolitike, ndi gutanga ibitekerezo uko mbyumva. Niba navuze ngo abahutu nabo bagira umwanya wo kwibuka babo, twibukire rimwe abanyarwanda twese twibuke. Nje nsanga ari wo muti. Mwebwe rero niba mwicaguye mukajara kuri Twitter ngo mugiye gutwitinga Rashid ngo nakoze ishano, nje nta shano nakoze. Mbabazwa no kubona niba nyakubahwa perezida wa repubulika yaravuze ko n'abahutu bishwe. Ni ikibazo gikomeye amateka yazatubaza. Ese ko bishwe bo byagenze gute? Bibutsa babo gute? Bashinguye ababe gute? Muri 2005 burugumestre cyangwa meya w'akarere ka Gasabo witwaga Makombe Jean Marie Vianney, muri 2005 ntago bashinguye muri Gasabo kubera ko ngo haketswe ko cyangwa hagaragaye ko mubiri yarakotse mu mubiri y'abahitanwe na jenoside yakorewe abatutsi ngo harimo abahutu. Genda muri archive rero kutabibona. Ibyo si nibyo twazubakaho kugeza byari. Mu byukuri ibyo navuga kuri abo bagabo ni benshi navugaho, ariko abangaba kuko bigaragaje ibyo mbaziho ni ibyo ngibyo. Bazaze kuri Rashid TV banyomoze. Itegeko rivuga ko iyo hari cyavuzwe cyakuvuzweho utemera uja kukivugururiza aho cyavugiwe. Karibu rero bavandimwe. Tom Ndahiro ndagushaka hano kuri Rashid TV, uzagaragara uvuge niba ibyo nakuvuze atari byo. Sadate Munyakazi, karibu kuri Rashid TV nawe Mukama Abbas muzagaragare niba ibyo nabavuze atari byo. Rushasha rero ikinyamakuru cyitwa Rushasha ni ikinyamakuru gishushu uyu munsi gikaze, kiragira uvuga cyo kimatanye na FPR inkotanyi mu gihugu. Nuko ni ikinyamakuru mbese utunza gatoki FPR uvuga uti hano wakoze nabi, kiza kiri kuvuza induru. Ariko mu nyemerere ikinyamakuru Rushasha nimero 63 cyo kuri Kanama 11/2007 cyasohoye muri vuga ngo amarembera y'ingoma ya FPR. Bavuga ngo FPR iri gufunga abajenerali n'abacuruzi bakomeye. Muri abo bajenerali harimo Frank Rusagara, harimo Karegeya Patrick, harimo n'abacuruzi bakomeye nka Asina Paul Rwigara, harimo Alfred Kalisa nyiri BCDI. Mukagira wenda ngo ndabesha, hariho ntago twabibitse, ariko ndaje tugishireho neza. Nubwo umukamerameni ari kugikurura, ndaje tugishireho neza muri iki kinyamakuru ku nkuru kuri page ya 7. Wego muzi ngo Rashid naje ntago ndi gukora ya politiki yo gukina imwe bavuga ngo ubwo n'umukino wa politiki. Oya, kuri page yacu ya 7 baravuga ngo ironda koko n'iringaniza byagarutse mu Rwanda. Ukagira ngo iki kinyamakuru uyu munsi kiri kwigiza nkana kitazi yuko ibintu twabibitse cyangwa se twebwe tudafite umukino muri politiki tutarimo turakina. Ngiyi nkuru iravuga kuri page ya 7 iravuga ngo iringaniza itonesha n'ikene wabo mu gihugu byaragarutse. Singibi ndaza kugishiraho neza nubwo umunyamakuru ari kugikurura. Iyi page nayo muzayisoma abantu bareba
Rashid TV mukagira ngo Rashid naje muri politiki nje gukina. Je ntabwo ndimo nkina n'abantu bakomeza guhungabanya umutekano w'abanyarwanda bari hano n'abari hanze. Iki kinyamakuru nacyo ni kinyamakuru gishushe gifa kuvuga ngo Rashid, Ingabire, Chuma, Hasani, Umurabyo, Primo, ibyo binyamakuru byose bigaragaza bikomeza kugaragaza ibintu bitari gukorwa neza, duharanira ngo bikorwe neza, kigahita cirukanka kiti aba bantu bafite ingenga bitekerezo iyo kanzu mwebwe mwayambaye. Jya kuzimana Rashid nagira ingenga bitekerezo gute? Muhamagare ku isi hose, nzahamagara abantu babaho ubuhamya bw'uburyo nahanganye n'intera hamwe hano Nyamirambo, Kivugiza, mpangana n'intera hamwe ku Gitega, mpangana n'intera hamwe ku Kicukiro, mpangana n'intera hamwe i Nyamirambo, ahubwo menya n'imwe ntera hamwe, menya namwe tugiye guhangana. Ntabwo nzemera ko igihugu cyacu kizamo abantu baje gutobera igihugu. Abavuga ko FPR ngo bakayivuga ibitari byo, ndahamya neza ko muri FPR harimo abantu bazima rwose nshigikiye, n'undi wese yashigikira. Nahura nkabivuga ko muri FPR habonetsemo abantu badakwiye nk'aba bose bakomeza kwanduza igihugu no kutuma habura ubwisanzure. Ntabwo rero nari nzinduwe no kongera gufata wa murongo wanje w'amateka kugira ngo dusobanukirwe igihugu. Nabonye mu by'ukuri hari abarundi bashigikiye banambira bati iwacu hari Kirundo, kandi iyo Kirundo ni imirambo y'abanyarwanda bari bateye i Burundi yarunzwe aho hantu, nkuko navuze ko abanyarwanda twahoranye amahane ku buryo Nyamirambo bisobanura ko ari imirambo y'abanyarwanda bahiciwe ari benshi, kubera ko abarundi bari baturakariye nyine baza kubohoza inka zabo n'abantu babo bari baratwawe mu Burundi. Ibintu byo gukomeza kwirarira ngo abanyarwanda turabambere muri ibi nibi, tutarakora n'agakirida, tutarakora n'urupapuro, tutarakora n'igikwasi, dufite amabuye y'agaciro hano, dufite ibiti nshaka ko birangira bikarangirira muri ibyo gora duhanganiye mu bwoko, ubwo tugafata ubwenge tukabushyira ahagaragara tugakora. Imana ibahe umugisha rero bantu mwareba gakino kiganiro. Uwo natonetse ambabarire, nta mujinya mfite, uretse ko nyine murabona no kwisura ndababaye kubera ko iyo umuntu avuze ngo bagufunge, bagahamagara ribu, ubwo mbona yasuzuguye ribu, agahamagara presidence, ni uvuga ngo arahamya ko ari ufite ijisho rikomeye kurusha presidence, akavuga ngo navuze ko abahutu bapfuye, ubwo ngo ufite ingenga bitekerezo. Abafashe ingenga bitekerezo aba yambitse nyakubahwa perezida wa Repubulika Paul Kagame, kandi sinzishimira umuntu umwanduza. Nubwo ningira amahirwe yo kumwegera nzabwira nyakubahwa perezida wa Repubulika kuri ibi naragukunze, ariko kuri ibi nta rukundo ngufitiye. Imana ibahe umugisha kandi ibahe ibyiza byose mukeneye.